Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana vya Isomo ndi Rwanda TV dutangiye isomo kwiga kudoda season ya 9 episode ya 22 finale. Episode ya nyuma kuri iyi mode ibintu byinshi byarahaki. Ubu rero ntabwo nkiri kuvuga ngo twatuntu kutoze rero kubona ari amagatoza ku iribaya ahubwo ni bya bipesu. Lai pesu zifunikishije neza bakwishije mu gitambaro. Ibi pesu ni byiza yari ifite umwe uri mu iribaya. Ni ibintu byose hano twarabirangije. Usibye ibi pesu bya nyuma bigiye kurangira. Tukareba n'utundi twa kwigenza twavugaho mu minota itageze no mu minota 12 ntabwo irimo ni 11 moderi yacu irabirangiye. Aka episode kabanjije kandi narabikubwiye byose twamaze kubitera warabibonye bino ibi pesu biri hano byo turi gutera kandi ikindi urabona ko ikigufuri byacu bimeze neza. Nabona se bigeranye nk'ayimanika ari nk'umuntu uryambaye. Nabonye rimanika bimeze nk'umuntu. Noneho nurangiza urebe ukuntu modeli yacu imeze. Wenda hari amaboko maneka n'amaboko ifite nta kundi turabyihanganira. Ariko ahandi ho turabona ko seze rwose ni sawa. Hari n'ukuntu umuntu yambika maneka kuri erega akaba yashyira ku gipimo wenda gushyira nk'akantu gatuma bijya ku gipimo nyine akabifatiramo ahantu runaka kugira ngo bijye ku gipimo. Naho ubundi se wageze ngo umuntu ungana na maneka wapfa kumubona. Ya rukuno nyine simvuze ko wenda abantu bafite zira seze badahari barahari ariko monika ari utundi tuntu babasemo ku buryo nk'abantu bazikora mu nganda tuguhaye ikaze kuri Press Media Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amariba ya modeli zose kandi zigezweho si byo gusa namukaza turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi kindi tunigisha online modeli zose mubwira ati ngo hano kuri Press Media Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane ku buryo nyine habari nk'abantu busanga isaba ngo nawe ugire ukundi kuntu niyo wabona umuntu ufite seriously ntiyamanuke muri ihanganira nyine akantu kajwi kari kajemo hari ukuntu nyine amatelefoni aba arambitse ngiye ku mpande urabona irasitonnye nta kode mu byihanganye n'agaciyemo ariko birarangiye hano rero turi gutera ibipesu kadukomeze ibipesu ni kuriya nta kundi bigiye kurangira urabona ko tugeze kure hano urabona ko video natangiye kuyihutisha ni ukuntu kizajya ziri kugenda vuba vuba turi kwihuta kubera ko biriya byose mwarabibonye ndashaka ko twihuta video ikagera ku musozo kuko video yabanjirije ingiyi twayimaze yose turi kubitera rero niyo mpamvu mubwira ngo wewe ujya gucumukiriya amafaranga yo gukora modeli nk'izi mwanzuri rero mwanya urabona ko na video ya mbere yose yabaye yo gutera ino ipeso byonyine kandi nabwo itarangiye bitarangiye ngaho ibaze rero nuko no mu yindi video nayo tukiri kubitera yo turabona reba none uko nyine uko yihotesha none ibaze rero yigendesheje gahoro kabitera nyine nk'umuntu no kubitera bwa mbere ubyitondeye ubitenga nyine ukuntu ngayibaze nawe nimpamvu nkubwira ngo rero nk'abakiriya mwe ntabwo ndi kugira ngo wenda mbahendeshe ngo ndi kumandazamura ibiciro oya ahubwo wewe w'umutayeri wowe udoda ni inama mba nkugiriye gerageza basi kandi abakiriya banga abantu babahenda cyane ngo bakabiki gerageza basi ubarire ukore imibare ubanze ubare ngo ese bizagenda gute bino nangahe bino nangahe bino nangahe ndabizi ko abantu benshi hano bari kunyumva harimo abantu bajyaga bahura n'ikibazo nk'icyo ngicyo usanga wenda uvuze wenda nk'akamoderi ngoma aya ngaya ugasanga ntabwo bivuyemo gutera ibipesu ni ibisanzwe moderi yacu igiye kurangira uyu munsi rwose nyuma ndabategurira akamoderi keza ngiye kubahereza kandi kagomba kubageraho mu kanya kubera ko iyi videwo nimba nyisohoye hagati y'amasaha 24 ndaba nabagejejeho irindi somo ryo kwiga moderi tugiye kwiga moderi muri ino minsi tuyitindeho gato ba bantu bajya bambwira ngo se kwiga moderi bigezehe namwe rero ndaje ubungubu twiga utuntu kandi nawe uri kwiga ino moderi nawe ukeneye kubyiga rero kwiga moderi wagize ngo ntibikureba birakureba cyane se na moderi ugomba kuzikurikirana nawe ugomba gucikanwa n'akantu na gato kuko tugeze mu kwiga akantu ku kandi nibura ufiteho akantu wabonyeho ntabwo aba ari ibintu bishyashya kuri wowe mpamvu nkubwira ngo kwicana akantu ku kandi yandikira kuri watsapu uriho nimero yawe hasi ngo ushyire muri gurupe ujye ubona buri kantu kose nsohoye uhite ukabona muri gurupe gutera ibipesu biracyakomeje ibara ryacu twaritangiye tugezemo hagati rihura n'ikibazo tugeze kuri episode ya gatandatu ryahuye n'ikibazo ntitwarikomeza hanyuma ariko nubwo nubwo ryahuye n'ikibazo ntabwo ari uko ryananiyemo hagati kubera ko mbere y'uko ntangiriza episode naberekaga ryarangiye ndetse ni gute naberekaga ryarangiye hanyuma ntirirangire
Ibura buru ruhande rumwe buri aba narabikemuye kuberako harimo umuntu ushaka kumbwira ngo buri abya gucanze byanze. Eh birashoboka. Ariko nibwo yombiritse iriba ryarangiye tukiga ibyo hagati muri kubibona najya kuri tangira mukabona ryararangiye nibura ufite ikizere cyo kuvuga ngo rizarangira rimere nka ririshye. Eh niri ngire na byo mbere yuko ndibereka nabanje kubereka ryarangiye. Ibi byose byarangiye niyo mpamvu haramba nabikemuye. Gusa nyine isomo zajya ubona ukabona ntabwo nerekanye ryarangiye. Wowe ubwawe ujya umenya ko uwo munsi ndi kubwira iryo somo ari nawo munsi ndi kurikora. Nyine mba ntarayirangiza kugira ngo mfate aka video ryarangiye nkabereka ryarangiye. Ni ukubyihanganya nabyo birashoboka. Ko ntabwo buri uko nzaba nkora umwenda ntabwo ariko nzambereka warangiye biterwa. Gusa nyine nzajya nibanda kubereka warangiye kugira ngo basi wowe ufite amatsiko yo kubona iyo moderi yarangiye uyibone. Hanyuma uniku kuntu uzayikora nawe ikarangira. Bitu byacu uko bitarangira ra byatinze byatinze. Gusa nyine bigiye kurangira urabona zikwambuka kuri rwa rutugu natangiriyeho. Ibi PS 10 hano birajyaho neza. 10 neza byozoshye. Ku maboko hasi ntago bijyaho gusumukira yagusabye kubishyira ku maboko hasi naho wabishyiraho. Hala nao tulachila mungi peso kuri ya Tatu bitenge kuri ya Hekane peso bila tinda wana ya anja Kuwe rako mamunga ya ramge ata kano kukanti Nina kano kukanti niko imiri Shana haji na gonza ya naru kape Mwadizu na video Izi video zo kuiga kududu Akano kukanti Havene kano kato nza ya naru Haku jira naru kenza ni hutisha Mwagurucha basi Kaya nabujo chakanya gato Kani nabugo ahano biringo omga Hano kubi peso wenda Shukura kwa jende chaka chaka zafutaka video ngeishatu Chango yi Tuchiri kutere bipesa biru mvikana kwa bjarambira Hako jirango birambira nereero Ndi hotisha ho Hanyima dukomeza Hanyima ndashaka kuzakura ya moderi Hariri moderi iribaya nigeze gukora rifite ibibabi ku kaboko Nayigishije mu isomo kwiga moderi. Iriya ribaya ryiza cyane abantu ariko baravuze ngo riragora. Ndashaka kutareka tukaba nayitaranye akantu ko kandi. Kandi Nerville nayo nzayikora. Si ibyo gusa wowe wiga. Tuziga tugire no kuri costume. Ikote kandi baza noneho ukuntu nsobanura n'ijya gusobanura n'ikote. Baza noneho ukuntu bizaba bimeze. Numva tutazagera kure. Gusa ntabwo nariza n'uwo ngowo. Cyane cyane ko ikoti iri mu bintu bikomera, ibintu bihenda, kandi ikindi ni biri mu masomo aza nyuma. Urabona riba ryacu hano rirarangiye. Reba hano, turarirangije neza buri kantu kose. Dore ngo iri hano ritenze ahantu ku meza. Reba hariya bya IPS biriho neza rwose bizengurutseho. Reba iyi video iri kugenda gahoro. Ubundi wayibonaga bwa mbere iri kwihuta. Reba kuriya, urabona ko birangiye byose neza ku murongo. Ibara mu gatuza niko rabi babimeze hariya ku maboko ni kuriya n'uvuga ngo ushaka bira IPS wanabitera no ku maboko ni mpamvu ari giye mu kiravuga ngo ndabishaka ku ijosi gusa unda kavuga ngo ndabishaka ku ijosi no ku maboko unda kavuga ngo gi none none nibyo ushaka ukurikiza amategeko y'umuntu uzambara iyo modeli n'ese modeli nkingi iyo wayekora ukayerekeraho ngaho kubyamya ko zifite umuntu uzayitwara ntagize zajya ajya gukigahura nk'umuntu ukabona arayambaye gatavuga ati eh Ndeshe nigeze kubona verse imwe ni Rwanda TV ayikwigishaho. Eh birashoboka. Kandi ikindi kuba umuntu yakoraho video kuri modeli runaka ntabwo bivuze yuko agiye kwigira kuri modeli yawe cyangwa se modeli y'igitenge cyawe. Oya. Ahubwo ari abyana gushimira byakabaye binagushimisha kuberako video nk'ibi ifite umwimenere wo kuba modeli uyikora buri kantu kose kwitegeka muri modeli ukakubahiriza. Buri nzira yose ya nyayo ukayubahiriza kugira ngo modeli yawe ikore neza abafana bayibone. Eh kandi ikindi biba ari byiza kubera ko nta kibazo rwose na gitoya ntabwo ari modeli bayahuriyeho n'abantu benshi ngo turi kuyikata ngo turi kuri n'ubundi bayakozwe na wa muntu na wa muntu umwe ahubwo inono yayibanzaho cyane by'akarusho. Eh dore ni kuri ya modeli imeze urabona ko ibintu byose birarangiye hanire kuri manika de bya EPS wabonye rwarugore rwarugore ni kuri aro barumeze. Kuriya nyine ni kuri aro barusa barufite ibara rimwe Ipensi ni kuri biba biteyeho ubona ko modeli yacu irarangiye gusa ipensi zo mu mabere zo ntabwo zahagarara neza koko ntabwo amabere yo muri bino ribaya ariyo nyine harimo ayo kuri manike rero kuri manike iriya manike ifite wenda amabere matoya ntabwo byahura nzi ngo ntabwo ipensi zahagarara neza kerekanye n'iribaya wowe yaryambaye nibwo ryajya kubipima neza hariya mu gatoza
Nawe ubundi gutya bari kugira ngo mbereke gusa ubone ukuntu modeli imeze nta kindi. Uko imbere hameze niko inyuma hameze nta mpamvu kwiga ajya guhindukiza maneke n'ubundi bino byabaye dushaka gukwandasozereza hano. Ubusa busa birangira birarangiye tu kuko byamera kose birarangiye. Narakubije turabona urabona ijosi ryacyo rero kakariba rwose igatuma risa neza biba bitandukanye n'uko baba wakuba bisanzwe cyangwa ashyiraho akantu k'umukara. Ibigufuri byacu rwose ni sawa hariya reba byegura gahoro gahoro nk'uko nafashe video nyine igufuriya. Urabona tutazagera kure se tuzagera kure hashoboka. Tumaze kwiga ibintu byinshi ngayibaze yuko basi biriya bintu byose twagiye tubitangira hari utuntu ntarabona wenda kudukoresha dutuma babona video neza kandi n'ubu ngubu nubwo uyibona neza ngiye mbanze neza ko hari utundi wenda nshaka kuzabona kugira ngo bibe neza kurushaho ngayibaze uko nifuza ngo uko ibintu ubona bizagenda gutya. Nimba ubona na video kuki ukabona nta kibazo video imeze neza ibaze ninyongera nkabihindura uko numva nshaka ko bizasa neza kurushaho ubu noneho uzabibona gutya. Mbakubwira ko tuzagira kure kandi niyo nagera kuri rwa rwego nakoze amavideo menshi meza ayo ndi gukora arenza ya kera nzajya nsubira mu ya kera nyasubiremo kubwira ngo wakoze cyane kunkurikirana kandi tuzabonane. Season ya 10 nayo irahari. Iyi season twayikoze mbere ni ukuvuga ngo iyi season iri hano uri kubona hano twayikoze ariko nyuma igira ikibazo dukomeza n'ayandi masizoni ubu none uri kwayasubiyemo sizoni ya 10 irahari ya 11 irahari n'iya 12 irahari ishobora kuba ihari nkubwira ngo mwarakoze kwihangana kugutinda nyine kuri ino video kandi umenye neza ko wakoze subscribe ibyiza biracyaza kandi nkubwira ngo ntuzacikwe rero Valence Made in Rwanda TV mwatanganye mukaba murangizagije Valence bakunda cyane mwese aho muva mukagera bye bye nawe ubutaha kandi ndabakunda cyane mwese. Tuguhaye ikaze kuri Ep20 Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amaribo ya modeli zose kandi zigezweho si ibyo gusa n'amakasi turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha online modeli zose mubwira ati ngwino hano kuri Ep20 Rwanda TV ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane.